yagurishije umusatsi wanjye kandi I have hair bro. I got hair bro. Yeah? You know what I mean? So bro amuhira umusatsi bro kandi I got hair. Uri kumva? Wibeshye ko nta musatsi agira kandi arawugira. Sorry. Ugira ubuntu butanguruye umwenda wari kujyana kuri stage uragutanze arasana ko yafashe umwenda afashe umusatsi w'umwana wo kuzamurira izuba naho kanyandikamo umwenda no wadari uraririmba niyo ngo gusa Nyemerera ngusuze wowe udukurikiye uri hano mu gihugu cyacu kandi ngusuze wowe uri hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mwese turabakunda, reka twizere ko umeze neza kandi turabifuriza kugubwa neza, kumera neza, kugira amahoro. Turi mu ntangiriro z'umwaka, turizera ko uyu mwaka uzagenda neza, nibyo namwe tubifuriza. Hanyuma nk'ibisanzwe ikiganiro cyitwa Tembera Culture Vibes, ni Shema Me Pacifique mubanye hano. Hanyuma tufite amakuru ajyanye n'imyidagaduro agenda avugwa cyane hano mu Rwanda, sometimes ndetse no hanze y'u Rwanda. Hanyuma tukabasha twese kumenya ibigezweho. Hanyuma nkuko nari bivuze ni Tembera Culture Vibes cyangwa se TC Vibes. Nge nitwa Shema Me Pacifique, yinishan 360 Rwanda vuga Stoalum, ni sheni ya kabiri ukurikiraho amakuru y'imyidagaduro. Hanyuma ntago nshaka turi butinde uyu munsi birashyushye kabisa. Uyu munsi saga irakomeje, ngira ngo murabizi ibiri kuvugwa mu myidagaduro nyarwanda, ibihedinze ibindi. Ni inkuru ya Bruce ndetse n'uwitwa The Ben, nyuma yuko bakoze igitaramo cyitwa The New Year Groove mu minsi ishize. Iki gitaramo kikaba gikomeje kuvugisha benshi. Hanyuma kandi turavuga by'umwihariko ku ndirimbo yitwa Munyaka, ako nayo niye, by the way, nayo niye. Turavuga ku ndirimbo yitwa Pom Pom, ikomeje guca uduhigo dutandukanye hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa kubera ibitangaza ikomeje gukora. Ni indirimbo ikomeye cyane, uraza kumva byinshi. Witwa Diamond bivuga ko yari yanze kuyipromotinga byakomeye, ngo bisaba ko byose uraza kubyumvira hano. Hanyuma kandi uri buze kumva witwa Bruce Melody agira icyo atangaza kubavuze ko yaba yarishyuye amafaranga agiye atandukanye. Bwo ndavuga team ye yaba yarishyuye amafaranga kuri ku bafana kugira ngo bagende basebye The Ben, cyangwa se like ikishyura abafana muri rusange kugira ngo like basebye The Ben. Byose uri byumvire hano. Hanyuma ndakundi bukumvisha kabisa ibintu byinshi cyane. Noduhigo irandirimbo ikomeje guca. Hanyuma ndagusaba niba uri mushyashya kuri chain, kore kuri subscribe kugira ngo byose bigende neza cyane. Hanyuma unyemerere twitangirire, duhere kuri iyi ndirimbo yitwa Pom Pom. Iyi ndirimbo Pom Pom abantu benshi twari twiteze ko ije gukuraho agahigo k'indirimbo yitwa Why, niyo umugabo witwa The Ben, n'ubundi nawe yafatanyije na Diamond Platnumz, ni umuhanzi ukunzwe. Buriya ntago abantu bajya bamenya like level uyu muhanzi ariho. Ndavuga Diamond Platnumz, level yasizeho abanyarwanda bacu. Reka duhere nko ku mibare, nko kuri Instagram mu minsi ishize nibwo twasereburaga ngo witwa Israel Mbonyi, n'umuhanzi ukomeye ukunzwe cyane, bavuga ko agwa mu ntege witwa Diamond Platnumz. Nibwo twavuga ko yujuje abamukurikira bagera kuri miliyoni ku muyoboro wa Instagram. Nuvuga ngo turi ku mibare, uwo nguwo umuyingayinga mu Rwanda, ngo ndavuga Israel Mbonyi, bavuga ko uyingayinga cyangwa se ayingayinga Diamond Platnumz muri East Africa yujuje miliyoni 1 uyu mwaka. Umuhanzi witwa Diamond Platnumz kuri Instagram akurikirwa n'abarenga miliyoni 18. Urumva urwego agezeho, like ni ubwo se twabyita nk'iki, like ni nkuko waba like bakubwira ngo
okay, reka tureke gufata izo ngero. Hanyuma ndagira nkumvishe urwego uyu muhanzi witwa Diamond Platnumz ariho. Nibyo mu Rwanda hari abafite iyo mibare, I mean ndavuga ntago okay, nta muntu uragize iyo mibare mu Rwanda by the way, nta muntu uragize iyo mibare nk'iya Diamond. Nayimvuze nti afite iyo mibare nk'iya Israel Mbonyi barahari, barimo Bruce Melody, barimo The Ben, barimo n'abandi bagiye batandukanye bataraba Triste wenda nka Mutesi Jolly nawe yarayujuje witwa Shadibu ndetse n'abandi. Hanyuma njya nkumvishe urwego uyu muhanzi witwa Diamond Platnumz ariho. Hanyuma ndandi kuvuga ku ndirimbo yitwa Why yakoranye na The Ben. Hanyuma indirimbo yaciye agahigo mu Rwanda, ngira ngo niyo ndirimbo ya mbere iri kuri channel y'Inyarwanda yabashije kuba yarebwa mu gihe gito n'abantu benshi. Ni ukuvuga ngo indirimbo yitwa Why yari kweho gahigo k'indirimbo yitwa My Vow nayo y'umuhanzi ukunzwe cyane witwa Meddy. Ni ukuvuga ngo indirimbo yitwa My Vow y'umuhanzi witwa Meddy yari yaciye agahigo, bwo niyo ya mbere mu Rwanda yarebwe cyane mu gihe gito. Yari kuyeho yari yaciye agahigo ko kurebwa n'abarenga miliyoni mu minsi igera kuri 2 gusa. Hanyuma iyi ndirimbo yitwa Why yari ikozwe na Diamond Platnumz ndetse na The Ben, yahise ikuraho ako gahigo bidatinze kuko yo yarebwe mu munsi umwe n'amasaha 13 gusa, irebwa n'abarenga miliyoni 1 ku muyoboro wa YouTube. Hanyuma abantu benshi twari twiteze ko indirimbo yitwa Pom Pom ije gukuraho utwo duhigo. Hanyuma iyi ndirimbo Pom Pom iza kuba yo irebwa nayo mu minsi 2, ngira ngo iba indirimbo ya kabiri ikoze ayo mateka, kubera ko yarebwe mu minsi 2. Hanyuma ubwo itingaye nitwa My Vow y'umuhanzi witwa Meddy. Hanyuma ngira ngo abantu benshi bagiye bagaruka ku mpamvu zitandukanye bavuga bati impamvu se itaba yarakuyeho ako gahigo. Byarashobokaga cyane ko hari indirimbo abantu benshi bari biteze. Ni indirimbo yamaze igihe ivugwa mu bitangazamakuru, ba nyir'ubwite bayivugaho like bakumva ni igitangaza, kumva ni ibintu bikomeye cyane, ni indirimbo izaza ikomeye. Ikindi cyari kiyongeyeho, ngo ndi kuvuga ku mwihariko wayo, cyari kiyongereyeho ni ukuvuga ngo yakozwe na Diamond Platnumz ukunzwe, afite abafana benshi muri East Africa, muri Tanzania by'umwihariko, muri Kenya ndetse n'ahandi, akagira abafana muri Africa muri rusange, hanyuma ndetse n'ahandi hatandukanye ku isi. Hanyuma hari hiyongereho kandi umugabo witwa Brown Joel, umunya Nigeria. Uramuje nawe yarakunzwe cyane, agiye akora ama hit after hit, nawe arakunzwe cyane. Iyongera bavuga bati kubera ko ari abagabo batatu bizoroha kuzamura imibare byihuse. Hanyuma abantu bavuze ko mu mpamvu zitandukanye bazanye, bavuze ngo like indirimbo Pom Pom witwa Bruce Melody yakoze amakosa yo kuri premieringira cyangwa se yo kuri releasingira imbere y'abantu 10,000. Aravuga ati hari abayirebeye hariya muri BK Arena batongeye ko bagira gute bakitura gusubirayo kugira ngo barebe iyi ndirimbo views zizamuke mu gihe gito. Bakavuga ati iyi ndirimbo twarayirebye of course muri BK Arena, ntago hari abatorongeye kugira inyota yo kugira gute yo gusubirayo ngo bayirebe views zizamuke. Akaba ari impamvu bagiye bazana. Hanyuma kandi bagenda bazana n'izindi mpamvu nyinshi zitandukanye, bavuga bati iyi ndirimbo yakwiye kuba yararebwe ariko yatinze gusohoka se, cyangwa se promotion yayo ntago iri kugenda neza cyane, ko binavugwa ko ngira ngo ntibivugwa ngo uwitwa Diamond Platnumz yari yanze gupromotinga indirimbo, bisaba izindi baraga bye n'ibivugwa n'abafana. Hanyuma ntabwo twabigenderaho like when reactions z'abafana. Hanyuma buriya akantu abantu batajya bamenya, ikintu cyitwa promotion y'indirimbo usanga ari nacyo abantu bahanzi bakuru barusha upcoming, ikintu cy'amafaranga, like gushyiramo amafaranga hanyuma indirimbo igatumbakira cyane. Buriya nta kintu cyitwara nk'uko na nyir'ubwite abyivugira, ndavuga Bruce Melody. Nuvuga ngo ushobora gusanga indirimbo n'urugero yakozwe n'igihumbi cy'idolari, hanyuma mu kubikorera promotion bakayishyiramo 3,000. Urumva promotion iruse cyane
gukora cyangwa se like indirimbo, amafaranga yakoze indirimbo. Ni ukuvuga ngo nicyo abahanzi bakuru barusha aba upcoming, kubera ko upcoming ashobora kuba afite indirimbo nziza cyane, ariko kubera promotion itari hejuru indirimbo ntibashe kujya viral. Hanyuma indirimbo bavuga ko uwitwa Diamond Platnumz yaranze kuyipromotinga, ariko ni reactions z'amafaranga twabivuze. Hanyuma uretse ko yayipromotinze like twagiye tubona like ayipromotinga ama status, ama story, like ama post ayipromotinga ijya viral. Hanyuma kandi promotion yayo iri kugenda ikomeza gukorwa, bigaragaza ko ari indirimbo itanga icyizere, izazamura abafana cyangwa se izazamura imibare kuri YouTube. Hanyuma indirimbo irimo n'abantu batandukanye, kudeshapa ku mujene witwa Bruce, kubera ko yegereje guhuza imbaraga. Harimo abanyagana, harimo abanya Uganda yitwa Sasha Vibes niwe wakoze amashusho, harimo abanya Nigeria, harimo Diamond Platnumz from Tanzania. Ibyo byari kwihereza imbaraga zo kugera guteza kuba yazamura imibare mu byoroshye. Hanyuma iyi ndirimbo yitwa Pom Pom ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo ikomeje gukundwa, like nagiye mbona ku ma charts y'ibihugu bitandukanye. Muri Tanzania iriho, hano mu Rwanda iyoboye charts yo mu Rwanda, mu Burundi iri nko ku mwanya wa 2 mataro wa 3 niba nibeshye. Like indirimbo ikomeje gukundwa, abantu komeze bayikunda. Hanyuma right, ikindi kintu wamenya nkwibutsa ko ni TC Vibes cyangwa se Tembera Culture Vibes, yitwa Shema Pacifique. Ukomeze udukurikire, ndakwifuriza gukomeza kugubwa neza, ndakwifuriza gukomeza like kumera neza. Tugaruke kuri saga y'umuhanzi witwa Bruce Melody Munyakazi ndetse n'uwitwa The Ben. Hanyuma ndagira ngo ubanze wumve aka kantu, ngaruke dukomeza muri rusange. Right, hanyuma tuyinjiyemo neza cyane. Hanyuma ngira ngo murabizi uko bimeze mu minsi ishize nibwo habaga igitaramo, abantu benshi bise Who is the best, cyo guhitamo ese ninde muhanzi mwiza kurusha undi hagati ya Bruce ndetse n'uwitwa The Ben. Hanyuma abantu baravuga bati ni uwitwa Bruce bigendanye nuko yitwaye kuri stage. Bakavuga bati muhanzi witwa Bruce yakoze stage nziza cyane. Bakagarura kuri iyo statement nemvuze haruguru, nemvuze haruguru yitwa Who is the best. Bivuga ati first of all, umuhanzi witwa Bruce nk'umuvocalist tugere mwiza hano mu Rwanda, yakoze stage nziza. Nubwo ari kuri stage navuga ngo wenyine na bande ye, ngo ndavuga symphony band, yakoze stage nziza, yagereje kuyuzura, agerageza guha abafana ibyishimo, hit after hit. Indirimbo ze yagiye zikurikiranye mu buryo bwiza, ntabwo yigeze agira amagambo menshi kuri stage, cyane ko atari cyo cyari cyamujyanye. Ntabwo yigeze agira amagambo menshi. Abantu bari mwabonye ko like yakoranye cyane na team ye cyane, bigaragara ko ari umuntu wakoze imyitozo, agakora ma practice menshi, ku buryo yakurikiranyaga indirimbo nta pause iciyemo, nta break iciyemo. Hanyuma agakurikiranya indirimbo, hanyuma abafana bakomeza kugira vibes. Byaje gutuma banananirwa, like witwa The Ben yaje abantu benshi bananiwe. Uganda n'abafana bamwe na bamwe bakubwira ko witwa The Ben yaje abafana bananiwe. Ngira ngo muri press conference nibwo witwa The Ben, witwa Bruce yavuze ati wowe The Ben nzakwiba abafana nzabatwara. Yanabigarutseho ejo bundi, ndagira ngo mbumvishe ako kantu hanyuma ngaruke duhita dukomeza. Yitwa Bruce. Muri press conference wabwiye Ben yuko ushobora kumwibira bamwe mu bafana. Hari feedback wabonye yuko hari bamwe baramwibye cyangwa wakozeho urababwa? Ahubwo abantu batishimiye ibintu byabaye nabatura umurongo wo mu ndirimbo yitwa Munyakazi, uvuga ngo nuba baranza gusaza menya ko rigoye kwanga Munyakazi.
ikindi rero abafana bose ubwo ngubwo basuhuza ibikigabo kandi yaravuye iki kuri kibazo stage akabajyana Peter, yahise abasohokana. iki kibazo ndagira ngo tucyamaganire kure noneho rero nk'umuntu wari uhari se wowe wabonye byaragenze bite? nabonye aho abajyanye ariko burya ngagira abakunzi nta bafana agira shabanza n'abakunzi n'abaje kubera ko ni ijambo rero navuye muri press conference ku mutima wanjye numva mfite icyizere kandi shaka mujye mwiyizera ije ku mutima wanjye iyo ndi kurota ikintu mba ndi kukibona mba ndi ndabifiringa buriya ntabwo njya dreaminga inzozi zitagaragara banza umuntu abaye bamuprintinga mwajya mubona n'amashusho koko yambaye mu mutwe ikintu ndakireba nkakibona igitaramo naragishushanyaga nkabona ukuntu abafana bicaye nkareba n'indirimbo ukuntu ugiye n'ubukungu uko napanze right yitwa Bruce Melody ati haba abafana niba atajya n'abafana n'abakunzi n'abatwaye by the way like hanyuma abafana rero bati witwa The Ben yaje twananiwe hanyuma witwa The Ben nawe bavuga ko yagize stage nziza technically kubera ko like abantu benshi bagarutse ku kintu bakavuga bati this man yakoze playback kuri stage ariko byaje kujyaho umucyo abatekinisiye muri showbiz industry barabisobanuye neza cyane nawe ubwe yarabyisobanura nk'uko twabumvishiye muri previous videos avuga ko yakoze icyo bita live roping tubasobanura byimbitse icyo bita live roping hanyuma ni technique yakoreshwa n'abahanzi nka Chris Brown This Man Is Called Ed Sheeran n'abandi bagiye batandukanye ba star hano ku isi ni ikintu cyiza cyane rero hanyuma mu minsi ishize nibwo kuri social medias za management team y'uwitwa The Ben ubwo ndavuga uwitwa Nopja abantu baramuzi ni nyiri Country Record ari nayo uyu muhanzi iba hafi cyane umuhanzi witwa The Ben bavuga bati hatanzwe miliyoni 8 kugira ngo ku bafana ba Bruce kugira ngo like basebye team The Ben cyangwa se basebye The Ben reka nkumbisheho gato icyo uyu Bruce yabivuzeho hanyuma ndi bubashyireho niyo message witwa Nopja hano kuri screen muyibone hanyuma nkumbishe Bruce icyo yabivuzeho gato and then turi bite dukomeza ibyo bintu umuntu wabivuze rwose bamwambure phone cyangwa bamuye amatusha oya nawe bayimwambure yajya hamagara akabibwira abantu alright hanyuma yitwa Bruce ati bamwambure telefone bamwambure telefone hanyuma that's nice hanyuma ngira ngo turi kugenda twerekeza ku musozo kubera ko ndashaka ko tutari buze gutinda cyane turahurira mu mavideo ataha babwira uko amakuru akomeje kugenda yisukiranya kuri isaga ndetse n'ibindi hanyuma unyemerere dusoreze ahangaha niba uri mushyashya kore kuri subscribe ndakwifuriza gukomeza kugubwa neza nitwa Shememe Pacifique ndabakunda cyane